Reka twongere tubasuze inshuti bakunzi ba Precision TV n'umwanya wa Discover ikiganiro kibagezaho byinshi bitandukanye ndije isi ni byozo wase ariko ntago ndi ngenyine ngira ngo muri kubibona ndi kumwe n'umukobwa Fiona berwa nkuko mubimenyere mu kiganiro Discover Fiona umeze gute umeze neza cyane nawe urabibona hanyuma rero uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bijyanye na relationship cyangwa se urukundo hagati y'umuhungu n'umukobwa Fiona habamo ibintu byinshi bitandukanye wowe ubitekereza muri relationship habamo ibintu byinshi cyane muraza kubibona reka tujye mu karuhuko gato turagaruka tubisesengura ni mu kanya gato uko twatumaze kubabwira rero turegera abajene batandukanye hanyuma batubwira icyo batekereza ku rukundo ariko rurimo ibintu byo gufuha hano ndi kumwe n'abajene reka mpere iburyo bwanjye atwibwire witwa nde nitwa Shema Ramadan wowe witwa nde ya nge nitwa Haki Vincent Kagaba banyita Jefu amazina yanjye ni Ben Chris nitwa John uko biri kose uko mungana ntago nyine ntago mwageze imyaka mutarakundana right so umujye kutubwira kubijyanye no gufuha uyu muntu nico kigaragaza yuko umukunda kandi icyambere kigaragaza yuko umukunda iyo umufuhira ni rwo rukundo ruba rurimo gukunda ni ngombwa kagufuhe kuko umuntu mukundana kukubona uri kumwe n'undi mukobwa bigaragara nabi ntabwo byamushimisha gufuha ngiye mbitekereza nka nk'ikintu cyiza kubera ko ntabwo ushobora gufuhiye umuntu no kuvuga ngo ubumukunda so niko ngiye mbitekereza uyu nguyu ati gufuha abigaragaza ko ukunda umuntu wo bitekerezaho iki okay gufuha ngiye ukuntu mbifata nkaho bigira effect inyuma mbitewe nuko yufuhiye umuntu bituma hari ingaruka zibaho nyuma nk'izi bituma habaho kwangana cyangwa se akazana izindi makimbirane mu rukundo rwanyu uravuze ngo abantu bose bakundanye bakangana nuko byaturutse kugufuha oya ahubwo yufuhiye umuntu bituma hari ukundi umukekaho ibindi bintu bigatuma muta mu rukundo rwanyu bitagenda neza yewe gufuhira ni ngombwa ariko gufuhirana gukabije nabyo ntago ari ngombwa ko mbura nubwo tubivuga hari ugufuhirana gukabije byahurihe ugeze he kandi narakubwiye bla bla ibyo byo biba bikabije ariko kushaka kumenya amakuru kuva isaha n'umunota by'ugukundana ntago ari byo ariko hari igihe umugore ashobora guhamara ati se ko watinze gutaha amasaha buracyareye byagenze gute icyo gihe iyo ahoze abikwibutsa rero niko kuvuga ati ariko umuntu aramfuhira ariko mu by'ukuri ni kwa ya turimo yo gufuhirana tutari twavumbura neza ngo tumenye ese koko aguhamagaye ari uko agufuye cyangwa se ni rwa rukundo rubaye rwinshi ugomba kuba aho ugomba kuba icyo gihe rero ntekereza ko kuba icyo gihe byagenze gutyo ntabwo agufuye ahubwo ni urukundo rurenze agufitiye ariko n'icyizere tuje ko akigufitiye agaragaje neza ko gufuhira umuntu ari ukutamwizera nawe ni kubibona njye ntago ariko mbibona rimwe na rimwe hari igihe nabyo wenda bishobora kubaho ko waba utamwizera ariko nanone njye numva iyo ufuhiye umuntu ari uko nyine ni nk'uko nabihagaze uba umukunze no kuba uba ushaka ko aba uwawe ku giti cyawe nta wundi muntu mumusangiye ya so numva ariyo mpamvu ngira ngo ini deba yafata umunsi undukira reka dushimiye abantu baje badusanyije ibitekerezo byabo twibutse ko iyi ari Precision TV urimo urareba ugomba gukora subscribe aho hasi kandi ugasiga na like ndetse n'igitekerezo cyawe muri comment